Asta nu mă sista, eu nu gătung. Sista, tu aș ajunge, mă zic că e gani, la bani sunt. Mă, nu mă numesc Amujan. Acanjana, nu mă numesc Amujan. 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 Nu reka ngusaba kanu akazi yesangari reka ngusaba kanu kamwe kamwe ko nyine wareka nka gusoma gasome hu tutubajwa dukije umuntu ariko man umva mwana se umva ngira twitayire ngira twitayire oya uyu mujyana ariko se wabaye ratunda mu nyamakuru umva se ngino man ngino twigendere urebe gukureba uburangiranye n'abakobwa sireba hahandi ubitije wabonye tumushyiramo wabonye tumushyiramo mana wajuka dukiza abantu wabiye twara umuntu ati titwasara oya buretse gato buretse gato buretse gato amukobwa buretse gato mana kitiye ni umware na haruka oya dore amu yamwe sima umukobwa umbe ni kwa inyonde oya oya buretse gato kandi ariko bakaje tutifunguruye Acunzi la tu cavai, eh! Ai ala ca la Sister, ubwo uretse gato, ubwo uretse gato. Sister, ubwo no kuvuga ubutumwa bwanze. Ndashwana no muntu. Oye gende mani Arsene ni bana gutumwa nimba bwanze nyine ubwo ntago yanumye ubwo nyine bwanze. Ndamwibwira. Na wahari, na wahari araza kuwocinga iki kiganiro araza kuva igihumva. Yego mani Arsene nago reka muhe ubutumwa. Nago natumwe. Reka mwihere ubutumwa Arsene ni wanumye. Arsene mwihere ubutumwa Arsene. Oya burateka muzi. Okay, ndeka kwibwirire ex wa. Ubwo yarakati. Urabizi ndagukunda. Ako no mujyanama mwiza man sister wa. Ubu ni umwana umujyanama mwiza. Ndikunze namukunda pe. Ni umwana mwiza ariko reka wubwira ise. Ndagukunda urabizi. Kandi ntago byashoboka ko njye na gisubira mu rukundo. Kongiye twera best of uko byahoze. Ubishye. Tuba mikoro hano ngiye kuvuga. Ni barakumva. Tuba ba best of uko byahoze nta rukundo ngiye umfite ibibazo byinshi byo kwitaho nta rukundo nyine muri aka kanya. I'm single. Serious. I'm single and searching. Urakoze. Sibyo. Reka tubashimire mu mwese mwari mudukurikiye mu kiganiro nizere ko mumeze neza hari umuntu wararikiye hano aha aha no musisa yini gatumwa sisa twashoje mwari muze kubiganira bayande sene mana uri umuntu wamujyanye akanjyana eh uyu muntu wamujyanye yino si yawe tutara mu vandimwe oya mani ngeje ya abadukurikiye basi ushobora kumwanya tukavugana none se abantu baragiye uno muntu twasanze hano umva ni se wabwiye ngo mugusigire dore ikiganiro Titi man, nu, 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 bipanze man. Da kwinginze. Ntabyataye. Babari. Babari. Boy girl. Ngo mvuganye na. Ngo mvugana na ba boy girl. Nade titi biranye. Asubikije ku mutima none. Eh? Asa nkumbi. Ku mutima. Yase nge njya kumva lesbian gwe. Babari na kwinginze. Ngo babari yeko. Asubwo ambabari na kwinginze. Eh, ndakurahiye kandi kaka. Dakurahi. Yaurancira mu kiganiro turaho. Dakurahi. Ndakwinjiza. Si umukora n'iki kugira ngo unyume. Sisa nyumva mangu n'ishaje. Ni n'umwombe mangu n'umwombe. Erwe no sha kunciye mu. Ntabyo kukumva. Sisa mbabari. Eh kwimura pukama. Ni n'umubwire. Ndagusaba. Okay ngangu ino ngiri byo ushaka kumva. Waje tukicarana. Ko mbacaka kwicarana nawe. Mbangu no wicara. Mbabari uze wicaye rwose. Umva ikindi ku mutima. Sana giye kubyuka. Wambwiye kama twari kukumva sister wambabari ukamumbwa gize isogondere mu gihe kundaba mu maso noneho kurebana ariko kutwarebana bitwaye wapfa arihuza ariko sister sister umva abadukuriki abanyarwanda turarumbije kabisa sister reka mbyeme ariko gukunda ntagari cyaha sibyo
gukunda ya umukobwa akunda undi gute je na gukunje kandi ari ubwa mbere ngo ni gute umukobwa akunda undi oya na mwereke se unyereke iki mwereke ehe uje kwara mwenda mwereke ahiye mwereke uje kwa mwenda oya ase basi ndihindu kirundebe eh akwiyereke mwereke nje ubibone yigo Kurenza. Ita wambabari yoko. Ase. Bese bishaka icara hariya nange nicare hano na mukobwa njuje nkoraho kuko nta mucani noki reka ngusaba kamwe bakaziye sangari reka ngusaba kantu kamwe kamwe ko nyine wareka nka gusoma gasome hu yatsama gasome hu gasome ani je buri rero kuvuga ngo kuno kunsoma genda usome abahungu kuko uri umukobwa sibyo Nusi ni mangunda wo. No ya, Yesu mukunzi umusanze hano ngura mukunzi. Ego ra. Erega urukundo mwese mbabazi. Mwese mbabazi. Banyitande, banyitande mbere yuko nkunda. Bakwita umukunzi. Oh my god. Kubera ko nabwibeshye rero. Kujya gukunda n'umuntu ubanza kumenya uwo ari we kandi tsindura menyanerega. Umukobwa ni gatumwe. Amko gwa muhungu na kwa mukobwa witwa nti. Turaza gushwanira hano nga kuri kamera. Twashwana ndabizara uri ugera ukankondereza. Nawe na nawe man. Nje banyitariye twose bakwita nti. Nje nitwa Esther ariko ndagukunda. Esther. Umukobwa. Umukobwa. Izina ry'umukobwa. Nta nubwo uzi izina ry'umuhungu uzi izina ry'umukobwa. Haja ngutere bingahe? Ufite ibigundi bingahe bibiri bingahe ma bibiri ariko kimwe nicyo gikora ikihe gikora igikora n'icyabasore sister wanjye don't touch me please uri kinyabibiri we akose ku cyupinga utari wanambona kwe neza gukwema gashatu bijya kumwereka iki nje kumwereka icyo ndi cyo none ndabona atari mara agara turebe agara neza turebe do kamera ma wambonye ora nari umusore se ora nari umusore wamutakazamo na gutakaza musi ndagukubita shaho kuri kamera please ndawambabariye ku kuri murakunye nuko ni mu Rwanda babari asara ko rukundo naga rero rero reka nkubwira umwanya nawo gwa yarangi ariko umuntu ashobora kukubwira ukuntu bizu umwanya warangi wakanije ndende umukobwa wawe akunema nakuriye abadukurikiye mu kiganiro twakoze no tuti gatoya buretse gatoya sister wambabari wamba wahuye na benshi ujye unyiyemeraho umva ngwino twitaye man umva ngwino twitaye basi noneho kwica mabyanze mubera noneho byonyine tutubajwe dukizeho umuntu ariko man umva mwana se umva ngwino twitaye oya uyu mujyana ariko se wabaye uratunda mu nyamakuru umva se ngwino man ngwino twigendere wanyumvishe umva titi bari dukizeho umuntu wanyumvishe koko ase waretse kumubuza amahoro Genda ukundane nabo. Nsanga bafite ibinyabibiri bagenzi bawe. Nakundi gende. Gusa ndagukunda n'uzabyibagirwa. Oh, ngwino mumubwira kumva. Kandi shayi. Oya, ni wanya kumva. Oya, uretse wewe umva mbwire. Akiri byawe. Sister ngereka ngo. Waruvuze gute hagara gutse tunya mu mutarwane. Warimo kuvuga gute? Igihe cyose ugitekereza ko nkukunda. Sibyo? Si wandebye basi. Wavuze kamata. Ese urabona ndi muvi? Amaso niyo yumva cyangwa ahumva. Genda gukunda. Igira hano ngubwira ngo njya kugukora. Igira hano ngubwira. Ntabwo njya kugukoraho. None nushya kugice. Ngo nguki? Ndagukunda kandi cyane. Ese wanywe iki? Nta kintu nge nanywe. Kurya akunda umukobwa mugenzi wawe gura icyo umusanze hano ngo uramukunda ngasana. Biba ariko. Ngombwe ngo umurebe umbwire kimwe cyose cyo wakunze. Yewe. Yewe. Mwiza. Yewe.
ateye neza yego uziko namubonye ngahita ngira peti yo kurya nari nayibuze nubukuru ubu wa mu biryo wewe turiye yihuse oroshye ari kumana data we ariko imana ikunda abagore koko ntago oroshye kabisa kujyane kwa muganga kabaye yesu eri shaza yiri kujyane kwa muganga kawe namwe muri kumureba imana ikunda abagore arahoraho ndamukubita ngoki ye baba we ako mana nevyo mbere hano hano ako hano wajyango wajyango shitani hari babasoye mu nzu bigenze kundi na uraje ubundi warusha no kuri yaje kureba ati gute nje kureba ati kinyine nk'umuvandimwe ngeza ngama sanga cyane baba yisha imana ikunda abagore pe pego mwana aza kumura nka hari abagabo bagize apeti ni ubugize apeti nge rero buriye ika nkubwiza kuri Isa bega umwana we najyaga mbaco nkirengagiza ariko uyuwe ndigushira numva ngira ratubyakirute kamwibariza birangara nakibaze byakirute umutwaro kumwongaho ujya uvugira aho ngaho ibi ni ibintu njye nshobora kwakira ndetse n'abantu bose n'abanyarwanda bose bari kumbona je umu arya ni boy garo umurezi bien ari yango yankunze nge yankunze nyine nkanje namukunze na ndebe nawe yirebe sibyo ni umukobwa ngo ni Esther sibyo hari umuhungu ari umva yitwa Esther mwabana nako twazahure mu gitondo eh bazahure mu gitondo kamenye uwondi tubireke umva ko neza mvuka kwazahure mu gitanda wakora iki arakize ntakize se ko namubwiye ko ari kimwe gikora singaye n'abari abahungu babikora bakirwamba amafamu ni ibyanyu uyu munsi vayire kutirirwa nawe uyambaye reka reka bayos ngira ngo yabaye umva n'umugabo ndahagarama hagati wa umwana nako bagarama hano hagati bose gato hagara gutyo ndore ngaho kumva namwegere gayisaka ngaje kako ngo mugahura ngo nawe tayambara ayayaya itayambara byinshi byageze bite ayayaya uziduriye mu gitandu uyu musista yatambara pamba ariko uramureba oya banze umbwire yayambara bigenze gute ntabwo yabageze mu kwezi kwa kwezi abakobwa noneho uwo munsi yayambara nawe ahita avuga ati cyakoze nahuye n'umwana Isaka noneho wahita avuga ati cyaze hari abantu pe hari abantu babikora nubwo mu mureba ari abakobwa ariko ari igihe usanga ari umuhungu nakubwiye ngo ni igitsina kimwe gikora kandi gikora nyine urabizi sister arabizi sara kibonye yarakiboye ngo nanyizere gusa rebe ibyo mukoresha mumbarize uri ibana cyangwa ibiwanye nge ndi ibana ewe yararangiye yararangiye reka ngusaba akantu wamakabiri kuba ni wanyu oya nago mba mu rugo usaba wone umusore nkanjye naba ndi mba mu rugo ngayi ku musore tambara kabe gase kwa nkake mana waje ukadukiza uno muntu we waje ukadukiza none rero kureba umuntu mese uburengeranye n'abakobwa sire baha hanze ufitije wabonye we tumushyira mu we tumushyira mu mana waje ukadukiza abantu waje atwara umuntu wawe ako se anwara he hari wowe nyine uje kurwara oya nago naje kurwara none habaye titi urabizira umuvandimwe ariko uri mu sister nyine titi wajyanye nyine hawaye ko yaje kureba wowe nyine ikibazo ni kize titi gukunda ni cyaha wakunze nde uri ya musisi nise ubwo urumva ufite rezo ndayifite ehe umukundi iki namukundiye kari mwiza kandi umutima wanjye wamuhisemo hanyuma umumaze iki se umufite urero ukundo se ngo bagiye mu biringo yatambara pata ubane nani n'uwa musisi hanyuma mubane bigende bite tuzabyara umuntu usanga hano muzabyara byara neza abana nindi uzatera inda muri mwebwe ni njyewe reka nukuri sista wigenda mbabari igiye rwose mitamo bangana titi nyamara hano iwanyu na riyasho basi reka musaba akantu wamubera sista wamubera koko umva waretse umukobwa wanjye wamwibera mushaka yi wamuretse nyine sita ubwo jyane n'abanje mana wa mana titi titi mana wimbira ibyo mbi asa titi ubundi urukundo uraruzi akabiga se kwa nake nayi na ko tazi ibyo uri kuvuga sibyo aragohonagura sibyo nagura akunda ndabise mutima wameze nk'ibuye
None se ko mbono ushaka kunzamura hinduru. None se kuri kunzamura hinduru kumuntu nakunze. Yabaratse cyagutumye cyati twasere. Oh yabaratse gato, buretse gato, buretse gato amukobwa. Buretse gato. Mani kwete ibintu umware nagaruka. Oya. Dore amwe amwe mwese mwese. Oya ndekere umukobwa mwihore oya. Oya titi. Eh titi. Titi gere witim. Eh. Eh. Turumufandimwe ko mukuru. Aramukizere eh. Titi mbabarira. Mbabara uri. Ni mbone wa. Eh ndavuze ngo taha. Ahani wagira ngo. Si cyabara guta. Turumufandimwe ngo ahari wagira ngo. Kuwana ku karubanda. Ok, genda sa. Asa ti gukunda n'icya. Nyine genda nago mushaka. Simbabarira rwose ngena. Kandi namaramaje. Sibyo. Kanjye kubona ko ese nagucike hano. Njye se njye mbasanza. Njye mu ndishakira makuru. Ni muvandi urambuza kujya ku muvandi imwe. Kandi rekoma kaje. Titi funguruye. Titi funguruye. Titi funguruye. Titi gukunda mu funguruye. Titi. Wakunze watu kabaye. Titi wafungura cyako umuntu nafunze. Badukurikiye arahiye. Titi wafunguye. Mana wajya ngo bazaba birukanira rimwe mu nzu ko bayifite ibintu. Titi wafunguye. Ese nangu shira ku muvandi mwe ajya mu rukundo. Uri variye ngaza tare hano. Mana we. Hari wowe mwirinde wabore. Muvandi mwe wakemuye. Kabaye. Ngombe. Kabaye. Wacyumbuye koko. Titingura nkubwira mwana. Umva mbere mu nyibare mu ihorere mwana mushimwe. Umva mwana hano hari abana bararyamye. Nabo ndi muve kuri uyu muryango rwose. Hakara hano tudore ngo bitu. Icyo ari sana ka himana. Ase muvandi we. Ese ko yaza gusanga hano. Taha ise amuzinge kamera. Taha. Muvandi we. Ndabizi neza ndagukunda. Gacacara gacacara. Ibi ntabwo ari kujya kuri kamera. Gacacara icyo ashaka. Ibi ntabwo ari ibyo kujya kuri kamera. Ndashaka umukunzi wanjye nta kindi nshaka. Umva basi ni kurenga. Reka basi mureba mwana. Muzinye. Reka basi mureba mu maso ibyo ni wundi nawe. Ntabwo nshaka ndebe. Muzinye. Kandi ni njye ari wowe nshaka. Muzinye kamera. Titi wambabariye abakuru iki kigo ni ubuzima 50 buri kimwe cyose murakibonye nizera ko bumeze neza mu bice bigiye bitandukanye umukobwa ibyadukoreye Imana ibarinde.